Perezida Shema Ngoga Fabrice, ngira ngo uramubona neza cyane kabisa, aho aryoshye cyane ari kumwe na perezida wa Rayon Sport Gicanda Nikita, akaba ashinzwe development muri Rwanda Women Super League, by'umwihariko muri Ferwafa. Mu by'ukuri Shema Fabrice ndetse na perezida wa Rayon Sport bameze neza cyane kabisa. Ubwo rero ekipe ya Rayon Sport ikaba itwaye igikombe cya gatatu kiyikurikiranye nyuma y'uko yinjiye mu cyiciro cya mbere nyine. Aba bakobwa rwose bakoze ibintu biri impressive, baje ku bwa Jean Fideli barakomeza barapusha, ekipe imeze neza magingo. Dore itwaye igikombe rero, dore ngikiriya. Ntekereza ko ni kimwe mu bikombe byiza cyane, well deserved cup. Ntekereza ko ibintu ari sawa cyane kabisa. Perezida Ngoga Shema Fabrice arakomeza aganira neza cyane kabisa. Ni aganira rwose hariya. Ubwo the same vein, uretse gato, uretse gato, ari nako turadukurikizaho. Mu by'ukuri abakinnyi ba Muhazi United, nubwo batsinzwe ariko bakinnye umupira mwiza, kwa bakinnye match nziza cyane. Bano bachezaji ba Muhazi United bakinnye imwe muri match nziza cyane ziryoshye cyane kabisa. Ubwo rero ntekereza ko mugenda mubabona neza cyane. Bamwita Morita Great. Abana abakunzi ba Murera bo rwose rwo igihe cyose baba bari baba bari kandi ari safi kabisa, bababonye. Yo yawe ntabwo igitwaye se? Yo yawe ntabwo igitwaye? Yo yawe iragitwaye. Bamwita marayika w'umureyo, aba yijanditse cyane. Abafana ba Rayon Sport barishimye. Bwana kabisa. Ntekereza ko rero ari nayo gahunda rwose igiye kuba ikurikiraho hariya ku ruhande rwa ekipe ya Rayon Sports. Bagiye kuba bashimira bano bataramu kabisa kugira ngo bigende neza cyane. Ngira ngo murakubona ko abakobwa bameze neza cyane. Imbere y'abayobozi tugiye guhagarara duhereye hano. Yes. Duhereye hano twese. Imbere. Yes. Ewana, ikipe ya Rayon Sport igiye kugiterura. Ntekereza ko aricyo gihe cyakigezeho, ko barabiharaniye kuva shampiyona yatangira, magingo aya bagikurura. Ni igikombe baharaniye mu by'ukuri. Ntekereza ko ari well deserved cup kabisa, ku manota 40. May I kindly invite our distinguished 57 rwose. Ekipe ya Rayon Sport iriteretse cyane. Jamil. Iriteretse cyane, ibitego 63 izigamye, twaye igikombe. Ntekereza ko yarizavingaga kandi byari byiza cyane. Ubwo rero ni nabyo tujye kureba. Tubashyize amashyi menshi, tubaha ikaze umuyobozi w'ishyirahamwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda FERWAFA, Bwana Fabrice Shema. Hanyuma kandi munyemerere twakire Shema Ngoga Fabrice, perezida wa Ferwafa, amanuka kuri red carpet kabisa. Ushinzwe development bamwita Chanda Nikita muri Ferwafa kabisa. Munyemerere tuzi ibiganza byacu twakire umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sport, Bwana Murenzi. Murenzi Abdala cyambe aragiteruye, ariko sha araryoshye cyane. Arararara. Ati: "Bakobwa banjye, mwarakoze cyane kuba shampiyona itangiye rwose, mwampaye ibyishimo." Ewana. Rosette! Murakoze cyane rero kuba tubahaye Ntabwo bagomba ikaze. kumuhamagara, kubera? Hanyuma kandi rero uyu muhango reka tuwutangire dushimira abasifuzi bayoboye uyu mukino, bayobowe na komiseri w'uyu mukino, badusifuriye umukino mwiza, tubahaye ikaze. Bana kabisa, rero ngira ngo muri kubona kuri podium Perezida Shemangoga Fabrice wa Ferwafa ndetse na Nikita Gicanda ushinzwe development muri Ferwafa, bakaba aribo batangiye rero bahamagara abasifuzi, match official. Nge ndi kureba uyu musifuzi uri inyuma, ni umu classmate wanjye muri sport, biology and sport. Ntekereza ko rero nawe ari umwana ugraduatinze ejo bundi, kandi urabona ko ari kwimerita, ari kugenda akora ibintu byiza cyane kabisa, ameze neza cyane kabisa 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 kabisa. Bagenda babahereza rero, bababwira bati: "Mukomeze rwose mushinjajyana ishema, abakobwa mwakoze ibishoboka, mwakoze byiza, ntacyo twabashinza, igikombe, imidari, byose bagiye." Abafana bishimiye ikipe pe. Ikipe ya mbere yahembwaga miliyoni 8 z'amafaranga y'u Rwanda. Nibwo bwa mbere bagiye gufata miliyoni nyinshi cyane kuva umupira w'u Rwanda washingwa rwose. Abakobwa aribwo bwa mbere bagiye gufata amafaranga menshi ashoboka, miliyoni 8. Miliyoni 8 kabisa. Babiriwe, bakoze imyitozo, babuze ibiryo, bakoze ingendo, bakinnye ku bibuga bibi. Ladies and gentlemen, Rayon Sports Women are the champions of 2025 Women Rwanda. Félicitations cyane ku ikipe ya Rayon Sports. Ubwo rero ngabo abakobwa ba Rayon Sport kabisa. Gikundiro Scholastic, umwana ukiri muto cyane ufite byinshi, afata umudari wa mbere rwose imbere ya perezida, arayibahereza, babajandikaho imidari, bameze neza cyane kabisa kabisa kabisa. Hatari, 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 hatari. Ni umwiza Martin yazanye n'akana kiwe, urabona ko rwose ibintu bimeze neza cyane. Gikundiro Scholastic. Ubwo rero urabona ko utwana twatangiye kujya kureba ababyeyi batwo muri aba bandi abashinzwe umutekano batangiye kugira ubwoba, ati: "Utu twana noneho mwuka byanamwe turadukuramo dute?" Ati: "Ejo bundi twabujije abakinnyi kujyamo bafite abana, none utu twana two twishoyemo." Ati: "Ndabigenza ni mwuka byara." Yari agiye kujyamo, ariko twasanga ababyeyi batwo. Urabona ko rwose twari tuzi iyo turi kujya, ibintu ni sawa cyane kabisa. Ubwo rero mukomeze kuryoherwa nyine n'uyu muhango wo gutwara igikombe ku ruhande rwa kipe ya Rayon Sport, ya Rayon Sport kabisa. Atariza, atariza, batwaye shampiyona badeservingaga, kandi ibintu byari sawa cyane, byari sawa cyane. Abantu bashaka kubettinga kuri shampiyona y'u Rwanda, muce kuri nimero 07841440, mbahereza link, mutangiye mubettinge ku mikino igiye itandukanye, cyangwa se mujye kuri Instagram muri bio yanjye, imikino link naho iriyo rwose, wayibona kandi imeze neza cyane. Rero batangiye kuryoha.